amaguru y'abagusebya. Bibaho. Ntabwo nzi imisozi yamanutsemo amaguru avuga ko udashobotse, nyamara wowe wakwireba ugasanga rwose urashobotse. Ayo ni amaguru y'inkuru mbi yamanutse mu misozi. Nje kugutangariza nkubwira ngo Imana yo mu ijuru ivuga bikaba, yategeka bigakomera, itagira icyitanga imbere, ndetse rwose itagira ikinanirwa, ivuganye nawe aya magambo. Iravuze ngo hari amaguru yuzanye inkuru nziza. Imana ishimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Ngarutse ngo tuganire ijambo ry'Imana. Umwami Imana aduhane umugisha. Ukurikiye ijambo ry'Imana kuri uyu muyoboro kandi twereka ko tuba turi kumwe, Imana iguhereza umugisha. Ndagukunda kandi mu izina rya Yesu ndanagusengera. Imana iduhane umugisha. Reka dusenge Imana kugira ngo dutangire ijambo ry'Imana. Kandi wifuza ko dusengana, uraza kurebaho iyo nimero iriho, hanyuma nurangiza wahamagara tukakuha gahunda yo kugira ngo dusengane. Imana itugirire neza mu izina rya Yesu. Mana, turagushimye uyu mwanya w'ijambo ryawe twinjiyemo. Reka Umwuka Wera ari we uyobora mu izina rya Data wa twese. Umuntu ugiye kuryumva kandi nawe rihindure ubuzima bwe, ndetse n'ikintu cyose yifuza ko gihinduka gihinduke mu izina rya Yesu, amen. Nshuti bene data rero, reka tuganire ijambo ry'Imana tudatinze. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Nahumu, igitabo cy'umuhanuzi Nahumu. Turaza gusoma ibice byaho bibiri. Turasoma uyu murongo waho kandi wa mbere. Imana iduhana umugisha cyane. Haravuga ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe." Ndasubiramo: "Dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Yuda we," ngo nawe ushyiremo izina ryawe, "komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe, kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe, yatsembweho pe." Imana iduhana umugisha. Ijambo ry'Imana ritubwiye uburyo ki hari amaguru yuzanye inkuru nziza, aje iwawe, aje ku buzima bwawe, aje mu rugo rwawe, aje mu bana bawe, aje mu kazi kawe. Ayo maguru yuzanye inkuru nziza aje asimbura ayandi maguru iwazanye inkuru mbi. Nshuti yanjye, mwene data uneze amatwi, ugatega amatwi ijambo ry'Imana, hari amaguru y'inkuru mbi akumaze iminsi iruhande, amaze iminsi mu rugo iwawe. Ayo maguru y'inkuru mbi amaze iminsi mu bana bawe. Ayo maguru azana inkuru mbi amaze iminsi mu kazi kawe. Ayo maguru yazanye inkuru mbi amaze iminsi mu mubiri wawe. Ayo maguru yazanye inkuru mbi akumazeho iminsi. Ariko nje kukubwira irindi jambo Imana ivuze. Iravuze ngo hari amaguru yuzanye inkuru nziza. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari ijambo Imana ivuga ukumva nyine riziye igihe. Imana ishimwe cyane. Ndavugana nawe umaze iminsi ubabaye, maze iminsi ufite ibintu bikubabaje ndetse rwose byagutesheje umutwe, maze iminsi wihebye, maze iminsi ushavuye, maze iminsi urira, maze iminsi udatekanye kubw'amaguru y'inkuru mbi yageze ku buzima bwawe, kubw'amaguru y'inkuru mbi wumvishije, kubw'amaguru y'inkuru y'inshamugongo yakugezeho. Ariko uyu mwanya nkuzaniye inkuru nziza ikubwira ngo hari amaguru y'inkuru nziza, hari amaguru aje kwamamara iwawe, hari amaguru aje gusimbura ayandi maguru yazanye ubutumwa bubi. Ndakubwira ngo hari amaguru azanye ubutumwa bwiza ku buzima bwawe. Imana iduhana umugisha cyane. Ijambo ry'Imana ritubwiye neza yuko uyu muhanuzi w'Imana witwa Nahumu arangije ngo avuga ijambo rikomeye. Hawe aravuga ngo: "Dore mu mpinga z'imisozi." Ntabwo nzi imisozi urimo kureberamo, ntabwo nzi imisozi yamanutsemo amaguru akubabaza, sinzi imisozi yamanutsemo amaguru aje kukugirira nabi, ntabwo nzi imisozi yamanutsemo amaguru aje gutumurira amarira. Imana ishimwe cyane. Ntabwo nzi imisozi yamanutsemo amaguru atuma abana bawe batiga. Ntabwo nzi imisozi yamanutsemo amaguru y'abagusebya. Bibaho. Ntabwo nzi imisozi yamanutsemo amaguru avuga ko udashobotse, nyamara wowe wakwireba ugasanga rwose urashobotse. Ayo ni amaguru y'inkuru mbi yamanutse mu misozi. Nje kugutangariza nkubwira ngo Imana yo mu ijuru ivuga bikaba, yategeka bigakomera, itagira icyitanga imbere, ndetse rwose itagira ikinanirwa, ivuganye nawe aya magambo. Iravuze ngo hari amaguru yuzanye inkuru nziza. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Aya maguru azanye inkuru nziza, azanye inkuru nziza. Ufite ikintu wari warabuze, baraguciye imbaraga, baraguciye intege. Hari amaguru yaje kubwira ngo bireke, ntibizashoboka. Hari amaguru yaje kubwira ngo rwose uraruhira ubusa. Hari amaguru yakubwiye ngo rwose ntuzatera imbere. Hari amaguru yakubwiye ngo ntabwo uzakizwa. Hari amaguru yakubwiye ngo ntuzigere ugira icyo ugeraho, ntuzashaka. Hari amaguru yakubwiye ngo ubukwe buzapfa. Hari amaguru yakubwiye ngo ntibizemera. Nje kugutangariza mubwira ngo hari amaguru yuzanye inkuru nziza mu rugo rwawe, mu kazi kawe, ndetse ku murimo wakoraga. Hari amaguru akugezeho uyu mwanya. Imana ishimwe cyane. Ndavugana nawe wari umaze iminsi utekereza aho ubutabazi bwanyura, wibaza ngo se nanjye byagenda bite, wibaza ngo se nanjye namererwa neza. Reka nkubwire, nta hantu Imana itakuvana, nta n'ahantu Imana itagushyira heza habaho. Birashoboka. Ugihumeka biracyashoboka, wowe ukirimo umwuka biracyakunda. Ndagira ngo nkubwire ijambo Imana impaye, buhanuzi Imana iguhaye uyu mwanya. Biravuze ngo hari amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro ku musozi utuyeho, ku musozi uriho, ku gasozi ugendaho, ku gasozi ukoreraho, ku gasozi ucururizaho, ku gasozi usengeraho, ku gasozi kawe uriho. Hari amaguru agiye kuhaza mu izina rya Yesu. Hari amaguru Imana izanye kugira ngo ugubwe neza. Imana ishimwe cyane. Wikwiheba, haracyari ibyiringiro. Wibabara, Imana iracyavugana nawe. Kandi witaka ngo wumve ko utazatabarwa, wimwara kuko isoni zitazagukora. Birashoboka ko wahuye n'ibiguca intege byinshi, birashoboka ko wahuye n'ibicantege byinshi, ariko ndakubwira ngo uyu mwanya Imana ivuganye nawe aya magambo ngo haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka. Ijambo rirambwira ngo nk'uko imisozi igose Yerusalemu, niko Uwiteka agota abantu be, uhereye none ukageza iteka ryose. Komera kandi komerere ku Mwami wizeye, ntabwo azagutererana, ntacyo uzaba, urarinzwe n'Imana, ndetse Uwiteka Imana ari mu ruhande rwawe. Ngiye gusengana nawe, wowe unteze amatwi. Humura, Imana iri mu ruhande rwawe mu izina rya Yesu. Wowe ca bugufi, cyangwa se aho uri wumve ko tugiye gusenga kandi ugire kwizera. Birashoboka yuko wataye ibyiringiro, birashoboka yuko rwose wumva nta ejo hazaza, ndetse ukumva indwara urwaye isi izaguhitana. Ariko nje kukubwira ngo hoya, ayo ni amajwi, ayo ni amaguru y'uwazanye inkuru mbi ku buzima bwawe. Nje kukubwira icyo Imana ivugana nawe uyu mwanya. Winamuka, winamuka. Birashoboka se ko wahuye n'abahanuzi benshi, bamwe na bamwe ukumva utangiye gusubira mu buhanuzi baguhanuriye, ukibaza ngo mbese ni ibiki, ukibaza ngo mbese bizasohora? Nje kukubwira ngo nkubwire ngo nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Birashoboka, biracyashoboka. Komera, uyu mwanya ni uwawe, uyu mwanya niwo Imana ivuganye nawe. Uyu mwanya Imana iravugana nawe aya magambo. Uyu mwanya Imana irakubwira ngo komera, haracyari ibyiringiro. Reka dusengane. Imana, turagushima, uri Umwami mwiza. Nsengeye umuntu wese uteze amatwi ijambo ryawe, nsengeye umuntu wese wariraga, nsengeye umuntu wese wari ushavuye, nsengeye umuntu wese wari ufite amaguru y'inkuru mbi mu izina rya Yesu. Ijambo riravuze ngo mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza, akamamaza iby'amahoro. Birashoboka ko hari abo bamamajeho ibintu bitari amahoro, ariko mu izina rya Yesu, nyemerera abamuvuzeho ijambo ribi, hari ijambo uvuze rivuguruza ijambo ribi babavuzeho. Nanjye mu izina rya Yesu ndabasengeye kugira ngo ineza y'Imana ihabe, imbaraga z'Imana zihabe, Mwuka w'Imana uhabe, uburinzi bwawe buhabe, kugira ngo bakire ihumure mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Imana iduhane umugisha. Shalom.